Salama salama Musa. Ah. Kabisa ubu ngubu mpamagaye ndi kwitegura ngo njye mu kazi. Mm. Sha kabisa nyine ubu ngubu cyagiye nkimara gutera inda wa mukobwa nahise nigendera nyine nza kuba inaha i Kigali. Kareka ubu ngubu sinzi. Eh? Reka ubu ngubu sinzi n'iyo asigaye ari se ubu ntiyabyaye. Mushobore kuba ubu ngubu yarabyaye kuko nasize nyine agitwite nyine ari aho ngaho nta bintu by'intuza. Ntaribi nyine ubu ndi kwerekeza ku kazi ubwo wenda waza kumbwira wenda ninkageramo. Kabisa kabisa. Ahubwo ndabona ngiye kugera ku kazi wenda waza kugira tukari ugire ikigoroba. Ntaribi rwose ubwo turi kumwe kuko nanjye ku kazi ngiye kugerayo. Sawa turi kumwe Musa. Ibi ni ibiki usigaye uba hehe? None se urarya indimi kubera iki? Wamaze kuntera inda urangije urancika. None se wowe fata umwana wawe, ariko se noneho ibi ni ibiki koko mana? Baba we ndanigendeye. Mbasi se nk'umutaka nzajyemo ariko ibi ni ibiki koko? Baba ubuse mana uyu mwana koko dore amumpaye yanasinziriye ariko se none kanemere muheke nta kundi. Ubuse kazi koko ubu aranarize. Ubuse akazi koko ubu ndacyagakoze. Ihangane kibo. Baba we ihangane kibondo reka ubwo nsubire mu rugo nta kundi. Baba.